Yes, reka dukomereze naho twagarukiye ubushize, ari nako twari turimo turasiga, aho hari umugabo wari urimo urashaka umuntu ushobora kuba yakina muri role ye y'ubwami cyangwa se yamukinira muri filime rero akamukinira ari umwami. Ubwo niko yari amaze kuba yabona umwami nyirizina, ariko ntabwo yari abizi. Umukobwa nawe niko yatangiye kuba yareba umwami akavuga atari kuzi ko byaba ari byo. Umukobwa ni nk'aho ari we manager w'umwami cyangwa se urimo uragenzura. Ntibyatinze umwami nawe nuko nguko yatangiye kuba yaza muri filime, ubwo abandi bagatangira ati action action action. Itayari filime irimo irendereye cyangwa se irimo irajya mbere. Ubwo nuko nguko umwami nyine arimo arakina role ya cyami. Itayari dore nuko nguko arimo arareba ibintu byose byaryoshye. Yageze ku isi none atangiye no kuba yakikinira filime. Waza umubwira iki, waza umubaza iki? Ikaho ngaho abashutinga cyangwa se abafata amashusho, amajwi bose bari aho ngaho. Filime nyine yatangiye kuba yakorwa gake gake. Dore nuko nguko ari aho, dore nuko nguko yibereye aho ngaho, ibintu byose bimeze neza. Itayari dore n'uwo nguwo umwe wamuzanye yatangiye kuba yavuga ati neza wagira ngo ni umwami, ino filime izagurishwa cyangwa se nyine zamamara neza neza, wagira ngo ni umwami. Niko yatangiye kuba yavuga ati neza neza ukuntu arimo aritwara n'ukuntu asa neza sa cyangwa se igihagararo cyiwe ni nk'icy'abami, biramubereye neza kuba wamubona muri ino role rwose. Umugabo yagiye ava mu bintu bye watangira kuba yavuga ati ukuntu arimo aragaragara n'ukuntu arimo arasa, biramubereye. Umukobwa nyine agatangira kuba yavuga ati wow, kandi yifitiye ikibazo cy'amafaranga. Undi yatangiye kuba yavuga ati nizere ko nyine urimo urabyumva, idiru nawe urimo urayumva neza neza. Ugasanga diru ni diru, kuko ibintu twari twavuganye se siko bigomba kuba byagenda. Undi yatangiye kuba yavuga ati biki se twavuganye? Undi agatangira ati wishyuha nta birenze, ariko nyine nta birenze. Ubwo umukobwa nyine we yifitiye ikibazo cy'amafaranga. Ubwo yatangiye kuba yavuga ati noneho director we, ikintu nyine ndimo ndakubwira cyangwa se ikintu ndimo ndashaka kuba nakubwira, ntabwo twigize twumvikana igiciro nyine cy'amafaranga uri buze kuba waduhereza. Buriya biriya bintu kugira ngo abikine subize se ko birimo birasaba amafaranga, ariko ntabwo twumvikanye amafaranga. Undi agatangira kuba yavuga ati suragira ngo tubetinge, bitewe n'ukuntu no muntu namwishimiye no mu character namwishimiye cyangwa se n'umukinnyi namwishimiye, ndaza kuba nabahereza $4,000 by'amadolari ku munota. Unyumvire nyine hano ngo ku munota barabakubita $4,000 by'amadolari ku munota. Umukobwa yatangiye kuba yavuga ati ye baba we, mbega ibintu byiza, mbega ibintu byiza. Ubwo niko nyine yatangiye kuba yaserebura ngo baraza kuba babakubita $4,000 ku munota. Ubwo nuba ari bukora iminota nyine 10 cyangwa se iminota 20 muri iyo role, ariko ngo arahabwa $4,000 by'idolari. Itayari aho ngaho hari undi uri ku ruhande we yageze ku isi, ibyamuryohanye bamukubise ibyana byatangiye kugenda bimuhungiza. Nawe ari mu kinwagwa cyangwa se ari mu kinwanywa, arimo aranywa ka cyayi bamuhungiza gake gake. Yabaye nk'umwami nyine hano kuri ino si. Mu gihe umwami arimo arikinira filime, buriya isi nyine ntabwo isakaye nibyo bakubwira. Umuntu aba ari umwami ukamusanga arimo aracuruza agataro nyine bitewe n'aho yisanze. Ubwo niko barimo baratwereka Rayani twamuvumbuye. Ubwo niko yaje atangira kuba yavuga ati sogokuru arimo arinywera ka cyayi. Ubwo yatangiye kuba yavuga ati yego yego, bite byagenze gute? Ubwo nyine sekuru yatangiye kuba yavuga ati byagenze gute? Ubwo agatangira kuba yavuga ati niko mwuzukuru wanjye we, byagenze gute? Wamubonye? Mbwira ngo hari amakuru yiwe ufite cyangwa se wabonye wa muntu nakweretse nyine ushushanyije? Undi nawe nuko nguko nyine yatangiye kuba yavuga, kandi begeze kuba bahura urabyibuka. Undi yatangiye kuba yavuga ati muri kano kanya natsinzwe cyangwa se ryananiye. Undi yatangiye kuba yavuga ati baba we, ibi ni ibiki, ibi ni ibiki? Ubwo niko yatangiye nyine kuba yavuga ati ibi ni ibiki. Agatangira ati nyiricyubahiro nyine akamuhereza icyubahiro cye. Agatangira ati nanjye natsinzwe kuba nakubona nyine, cyangwa se natsinzwe kandi yibereye ku byana. Dore umuntu ngo watsinzwe habe n'umwanya yafashe kujya kumushaka, ariko nyine yibereye mu byana nibyo bamuhaye. Rero yatangiye kuba yavuga ati nyiricyubahiro natsinzwe. Ubwo nuko nguko abandi batangiye kumubwira ati none se sogoku ubu ngubu. Ubwo nyine Rayani yatangiye kuba yamubwira ati muri kano kanya ndabona uhangayitse, ariko wigira ikibazo, turaza kuba twakomeza turimo turashaka muri kano gace kose, dushakire buri hamwe. Ntabwo turi buze kuba twahagarara, turaza kuba twamubona. Uri agatangira kuba yavuga ati ntabwo ndimo ndabyumva ibyo ngibyo rwose, we ntabwo ubizi rwose, ntabwo uzi uriya mugabo nyine icyo ari cyo cyangwa se uriya musore icyo ari cyo.
ntabwo umuzi, niyo mpamvu utarimo urabishyiramo imbaraga. Ubwo nyine minisitiri nicyo kintu arimo aravuga, agatangira kuba yavuga ati kandi iyo biza kuba ari muri Queen abatekanye. Nyine arimo aravuga ngo iyo biza kuba ari mu bwami abatekanye. Undi yaravuze ati iki muri Queen? Ibyo urimo uravuga ngo muri Queen ni ibiki? None se Sogoku, ibyo ni ibiki urimo uravuga? Undi agatangira kuba yavuga ati ibyo ndimo ndavuga birumvikana. Ariko umusore nyine ntabwo arimo arabyumva, akavuga tuvuze urimo uravuga ngo iki? Umusore byamucanze nyine cyangwa se byanamurenze, yatangiye kuba yavuga ati ibyo byose urimo uravuga ni ibiki? Undi agatangira ati ni iki ahubwo utarimo urumva? Nyine avuze ubwami bwa Queen, ariko undi nyine ntabwo abizi ibyo ngibyo. Nyine arimo aribaza ati gute atinyuka kuba yambwira ngo ubwami bwa Queen ngiyo biba biri muri Queen biba bimeze neza? Ibyo se ni ibiki? Ubwo sekuru nyine byaramuca nyine nibyo arimo aramubwira, agatangira kuba yavuga ati hagati aho ngaho reka tube twakoresha ubundi buryo, wenda nicyo kintu cyaza kuba byakunda, reka tuze kuba twakoresha ubundi buryo, hari ribi. Ubwo sekuru ariko agahita yifatira umwana, dore nuko nguko arimo aravuga ati reka dukoresha ubundi buryo. Ariko kurira nyine kwiwe ni ukwitabaza icyana, agatangira kuba yavuga ati ibi bintu birarangira gute koko? Dore ni umuntu nyine wikundira ibyana nta bintu byinshi. Ariko nyine nawe yarabibonye, Rayani yarabibonye ku sekuru ikintu ashaka ari ukubomora mugani wa nzovu. Yese atangira kuba yavuga ati none se turabigenza gute? Ngiye kuba nakomeza nshake nkomeze nohereza abantu bashake baduhereza amakuru, bagende baduhereza amakuru, ndakomeza nshaka abantu baze kuba baduhereza amakuru. Ariko arimo arabwira niba arimo arabyumva, baramushishiriye bamukora ku mutwe, bamukora hehe? Itayari hano biba byabaye, ihana ari umugabo Sadi, ihana ari umugabo Sadi biba byabaye, ipantaro iba yatose kabaye. Ubwo nuko nguko muzehe nawe barimo baragenda bamukorera utuntu n'utundi, gake gake. Ubwo yatangiye kuba yavuga ati noneho ndumva ari inkuru ndende, ibi bintu ndimo ndumva ari inkuru ndende cyangwa se ari inkuru ndende. Ibi byose abasirikare baba bamaje kuba bampereza amakuru, hakiri kare baba bamaje kumpereza amakuru. Ariko Rayani akibaza ati uyu muntu niwe koko? Uyu muntu niwe? Ubwo ariko yatangiye kuba yavuga ati none muri kino gihe ibintu birimo birangirika cyangwa se ibintu birimo biranga, amakuru nayabuze, nta n'umuntu ushobora kuba yambwira ukuntu ibintu birimo biragenda. Ibintu byatandukanye cyangwa se ibintu biratandukanye, ariko birimo birumvikana rwose, nta ribi, ibirimo birumvikana. N'ubundi nta kindi kintu nagakoze, nkeneye kuba nagenda, nicyo kintu kiri buze kuba cyakora. Ndaza kuba nakenera kuba nava ngaha ngende njye kuba nabyikorera. Ubwo nuko nguko yatangiye kuba yavuga ati ndananiwe, ibi byose ndabinaniwe cyangwa se nyine ndananiwe kuri bino bintu, nkeneye kuba naruhuka. Imuzehe nuko nguko yavuze ati reka mbanze nduhuke. Itayari nyine kuruhuka kwiwe ni ukumuhereza ibyana, agatangira kuba yabinyenyera nyine gake gake. Umusore Rayani nawe nuko nguko yabyumvishije, arabyumva, abona sekuru nyine akeneye umuntu arimo aramubwira Itayari kandi agomba kuba yabimukorera. Undi nawe yatangiye kuba yavuga ati ubu ngubu none ndagiye, ngiye kuba navangaha ngende, cyangwa se nicyo gihe cyo kuba nagenda. Undi yaramubwiye ati ntari bigenda, ariko icyo arimo arashaka nyine mwakibonye, ngararushye cyangwa se ngarananiwe, akeneye kuba yaruhuka. Umusore nawe nuko nguko yagiye, Itayari muzehe asigara aho ngaho. Banze bamukureyo nyine imyakura, bamugangavure, dore nuko nguko arimo ararebesha akajisho niba yagiye. Dore akajisho arebe niba yagiye. Itayari dore muzehe nyine ukuntu arimo arareba, abanza uyu nguyu atari butahe namubonye, uyu ntabwo yasubira iwabo, niyo babimubwira ni ukujyana bano bakobwa. Kuko ibintu yabonye ni ibintu bitangaje. Yatangiye kuba yavuga ati wawe, mbega ibintu byiza, mbega aragiye. Umusaza nyine nicyo ngicyo yasigaranye, cyangwa se yasigaye arimo aravuga ati noneho mukomeze vuba vuba muhite munancanira televiziyo, mucane televiziyo nyine se warose. Rayani agiye, ubwo yatangiye kuba yavuga ati noneho ndashaka kuba nabona bya bintu ejo twari turimo turareba, nibyo nshaka ko mwongera mu gusubizamo, cyangwa se nibyo nshaka ko mwongera gusubizamo. Ubwo niko nyine batangiye kuba babisubizamo iby'ejo bari barimo barareba. Ntumba se ngo nuduki, wasanga ari twa tuntu Sada akunda. Itayari dore nuko nguko undi barimo baramukinisha filime, cyangwa se umwami barimo baramukinisha filime bayimushutingisha gake gake. Y'umwami ni role y'ibwami nyine arimo aragerageza kuba yakina. Dore naho ngaho yibereye, gake gake ibintu byamuryohanye, yegereye ku isi iya kino gihe. Ubwo nuko nguko ibintu byamuryohanye nyine, agatangira kuba yavuga ati dore isi ni iyi ngiyi. Arimo arakina role y'ibwami, kandi n'ubundi ari umwami mu gihe cyabo, yari umwami ariko agarutse kino gihe
cyangwa se aje muri kino gihe yisanga aho ngaho yazanywe na Chloe, none yisanze arimo arakina filime. Ubwo niko yatangiye kuba yavuga ati ngewe ibi byose ndimo ndabikora, kandi ngewe ndimo ndavuga ibi byose ngomba kuba nabikora nk'itegeko. Ubwo bahise bamubwira ati kati. Ubwo nyine uyu nguyu ni director nyine yatangiye kuba yavuga ati bino bintu ndabona mubikoze neza, bino bintu filime nyine barangije kuba bayikora. Umukobwa yaje yirukanka cyane, umwami ariko abahagaze nyine byamucanze, ni ukugenda bakamubwira tuzi meza gutya akabikora, ariko akabona nyine barishimye. Ubwo yabonye barimo baracaracara ariko bikamucanga, akabona abantu byamucanze nyine, akibaza ati se ko mbona barimo baracaracara kandi nyine bagenda mu cyubahiro, nkabona abandi barimo baracaracara batagaranye, ibi ni ibiki? Umukobwa niko yaje atangira kuba yavuga ati nyiri cyubahiro, ni ukuri uratangaje, urimo uragaragara neza, uratangaje. Umukobwa nyine niko kuntu yatangiye kuba yabwira umwami ngo aratangaje. Gake gake dore nuko nguko umukobwa yatangiye kuba yamwiyegereza, we yaraporofise cyangwa se yaratomboye. Ubwo director nawe yatangiye kuba yavuga ati ni ukuri ino roro ukinnye neza wagira ngo uruwa kera, na n'ubu ngubu sindimo ndabyiyumvisha ukuntu udaturuka mu bami, cyangwa se ukuntu udaturuka mu bwami n'ukuntu urimo uritwara neza. Sinatinya kuba navuga ko nawe kuba udakina nyine ino rore birarenze, cyangwa se nyine kuba ukina ino rore birengeje ikigero cyo kuba nyine wakitwa ko uri umukinnyi wa filime. Ahubwo wowe ntago nkeneye kuba nakubura muri filime zanjye. Undi yaramubwiye ati buretse kwa kundi nyine abantu b'iki gihe basuzugura umukobwa yise atangira kuba yavuga ati ibyo urimo uravuga nibyo director we, ibyo urimo uravuga nibyo. Ariko nyine abonye ko arimo arasuzugura umwami nyine kumukora ku rutugu. Ibiriya ni umuntu aba arimo aragusuzugura, ntuzatume umuntu agukoraho ujye uhita uvuna akaboko ugoronzore. Undi niko yatangiye kuba yavuga ati ni ukuri uyu munsi rwose winjije amafaranga menshi, uzi uko winjije imiliyoni zirenga nka 400 hano baba bayabonye. Ubwo niko nyine yatangiye kuba yamubwira ati winjije amafaranga, cyangwa se ugiye gutuma twinjiza amafaranga arenga miliyoni nka 400 muri ino filime, ariko nawe ku mu minota mike wakinnye turakubarira nyine. Ubwo yari agiye kuyagabanya, ariko umwami aramwitegereza atari ku bundi iko numva urimo uravuga ibite byawe. Ubwo nawe yatangiye kuba yagira agasoni, umukobwa nawe agatangira kuba yavuga ati noneho ukuntu ibintu bigiye kuba byagenda director we, nkeneye kuba nakubaza ikibazo, hari ikibazo nshaka kuba nakubaza kimwe ahangaha, cyangwa se hari ikibazo kimwe nifuza kuba nakubaza. Ubwo nicyo kintu nyine yamubwiye, yahise ajya muri telefone ntumbaza ngo ikibazo agiye kuba yamubaza ngo ni ikihe. Tayari dore nuko nguko umukobwa nawe yatangiye kuba yavuga ati do uyu musaza waba umuzi? Ubwo nicyo kintu nyine yatangiye kuba yamubaza, ntumbaze ngo umusaza arimo aramubaza ninde. Undi nawe yaritegereje ikumba arimo aramubaza nyine wa musaza minisitiri. Ubwo yatangiye kuba yavuga ati ko mbona se no musaza agaragara nk'uwo muri famiye, cyangwa se nyine ko mbona agaragara nk'uwo muri famiye, ni hehe muzira, ari hehe? Umukobwa nawe akamubaza atari he. Umugami nawe akamubaza ati nkeneye kuba namubona muri kano kanya, cyangwa se nkeneye kuba namubona. Undi yatangiye kuba yavuga ati uyu nguyu ndimo ndabona asa nk'uwo mu mateka nyine, asa nk'uwo mu mateka cyangwa se nyine ku bwa kera. Undi agatangira ati gabanya izo filime aho ngaho urimo urakina filime twazirangije, siko numvaga mubivuga. Undi yaravuze ati ni AI, ariko ntago murimo murabibona, iyi ni AI yabikoze, mwakire yahise avuga ati ngo ni AI yabikoze. Umwami agatangira ati AI iri he? AI ikora ibyo bintu iri hehe? AI iri hehe? Umwami nyine ntago azi ibintu bya AI, rero yaravuze ati tugende ujye kunyereka AI niba ariyo mufite. Umukobwa agatangira kuba yavuga ati twamaze igihe kinini kandi ibi ngibi ntago ari byo urimo urashaka kuba wahimba, cyangwa se ibi byose ntago ari AI, kuko twamaze umwanya turimo turamwishushanyiriza. Undi agatangira kuba yavuga ati niba nyine mwamushushanyije mwanashushanya n'undi mukamumbaza, none gute murimo murancangacanga? Ibyo byose niba rimwe mwabikoze, cyangwa se rimwe mwamwishushanyirije, reka mbahereza amafaranga yanyu mugende, ibyo murimo murancanga mu mutwe. Umukobwa nyine yari atangiye kuba yabirakariramo. Undi aravuga ati nimwe mwabishushanyije, rero mugende muhoshi, mugende mushushanye n'abandi. Umukobwa niko yatangiye kuba yavuga ati akazi keza, kandi tuzasubire. Tayari aho ngaho hari undi barimo baragenda bakubita ikirungo. Gake gake dore ikirungo minisitiri arimo arakirya, cyangwa se barimo baramwitaho. Dore ikintu cyitwa ikirungo nuko nguko barakimutera. Ibintu byaryoshye. Dore yibagiwe nyine ku isi iwabo, agatangira kureba kuri televiziyo barimo baroga mu mazi, cyangwa se nyine bibiriye mu mazi. Agatangira ati okay, biriya ni ibiki munsi y'amazi?
nyine abasaza nk'abandi cyangwa se nawe uramutse ugeze nyine nko muri mu gihe cy'ahazaza ukisanga ku bintu bizaba bitangaje. Rero umugabo yatangiye kuba yabireba akavuga ati yewe mu mazi ibi bintu we bibaho se? Umusaza yaragiye nyine aratwarwa aribaza ati biriya bintu bibaho cyangwa nimo ndarota biriya bintu ibibaho mu mazi, munsi y'amazi se? Biriya bintu munsi y'amazi. Ubwo nyine nicyo kintu cyamutunguye ariko icyo atazi nuko bambaye imyenda, ariko byaramutunguye kubona abantu bari munsi y'amazi barimo baragenda kuri agatangira ati yewe biriya bintu ni ibiki kuki bari mu mazi hariya? Biriya bintu ni ukubera iki? Ubwo nyine ni nko kurebana n'abasaza ba kino gihe akajya kubaza akantu ku kandi ngo none se uriya muntu yapfuye hariya hari gushya ibiriya. Ubwo nyine abasaza niko bano barimo baragira ati ngo ni umusaza. Baravuze ati reka dukuremo, ndabona kino gisaza nacyo kirimo kiratugomesha, kirimo kiravuga ubusa bw'abandi barimo baramukorera ka masaje. Umusaza nawe nyine ibintu byamuryohanye cyangwa se ibintu byaryoshye, abandi bakagerageza kuba bamwitaho gake gake. Ubwo niko yatangiye kuba yavuga ati yewe iburitseho gatoya hari ikintu mbonye. Yewe ibi ni ibiki? Ntumbaze ngo umusaza abonye iki. Yatangiye kuba yavuga ati oya nibyo, Imana ishimwe ndamubonye. Dore kuri filime cyangwa se kuri televiziyo barimo baramamaza ka gace ka filime nyine y'ibwami, batangiye kugenda batwamamaza gake gake umwami. Dore naho ngaho yibereye. Dore nuko nguko nawe yamubonye minisitiri arabibona atangira kuba yavuga ati nyiricyubahiro. Dore nuko nguko yatangiye kuba yabibona agatangira ati nyiricyubahiro akavuga. Dore hano nyine murabizi iki ni icyubahiro barimo aratanga. Yatangiye kuba yavuga ati nyiricyubahiro. Abandi baravuga ati iki uyu muntu sarasaze. Dore nuko barebanye nyine bakibaza ati se uyu muntu ari mu biki? Nawe agapfukama agatangira kuba yavuga ati nyiricyubahiro. Dore nyiricyubahiro we arimo arakina filime yamubonye kuri televiziyo. Ubwo ngubwo nuko nguko Ryan nawe yaje yirukanka cyane, arimo araza yirukanka. Ubwo yarabonye abona sekuru nyine yarimo aratanga icyubahiro. Yatangiye kuba yavuga ati ko sogoko ibimeze gute? Ni ibiki bimeze gute? Ubwo nyine yatangiye kuba yamubaza ikintu arimo. Ubwo hari undi nawe waje, papa w'umusore ndetse na mama w'umusore baje batangira kubavuga ati no kubera iki wapfukamye cyangwa se kubera iki uri ku mavi? Kubera iki wapfukamye? Undi arimo aratanga icyubahiro. Yatangiye kuba yavuga ati nyiricyubahiro. Abandi bakibaza ati se uyu muntu ari mu biki? Yafashwe n'ibiki? Bareba muri televiziyo bagatangira kuba bakibaza ati se uriya muntu uri muri televiziyo uramuzi? Uriya muntu urimo hariya muri televiziyo waba umuzi ko mbona wapfukamye? Undi agatangira ati ahubwo mwese mujye ku mavi. Abandi nabo bararebye ati none ibi bintu ni ibiki? Uyu ni ibiki arimo aravuga ngo tujye ku mavi? Ibigamije iki cyangwa se ni ibiki? Tayari nuko nguko twasize arimo aravuga ati mujye ku mavi. Ku rundi ruhande aho ngaho harura aho ngaho nindi Chloe ndetse na mama we umwami inyuma. Dore nuko nguko barimo baragenda. Ubwo mama nawe baramuzanye aho ngaho. Yatangiye kuba yavuga ati Chloe we yewe Chloe. Ubwo ni mama nyine yatangiye kuba yavuga ati kino kizu iko mbona ari kinini kino kizu cyose. Ubwo niba bari bamaje kuba bagura ya nzu nyine bari bagiye kuba bagura. Umukobwa agatangira kuba yavuga ati mama we ntukagira ikibazo, abanasi bakumpaye ngomba kuba nagucyura. Ngomba kuba nagucyura hano mu rugo. Rero ntuze kuba wagira ikibazo, ibintu byose bimeze neza, ntihagire ikibazo uza kuba wagira kuko ibintu byose bimeze neza. Icyo uza kuba wakenera umbwire, buri kimwe uza kuba wambwira uri buze kuba wakenera, kuko ibintu byose bimeze neza. Ngwino wicare mama, ngwino wicare. Ubwo nuko nguko nyine umukobwa yahise ajya gucyura mama we, niko yahise ajya kuba yamucyura. Rero dore tayari nuko nguko ibintu bimeze neza. Dore nuko nguko mama we nawe yaje kuba yakicara gake gake. Tayari umukobwa nawe nuko nguko ari aho. Waza umubaza iki? Waza umubwira iki? Ibintu byose ko bimeze neza. Dore ibintu byose bimeze neza. Ubwo yatangiye kuba yavuga ati mama ibariya bandi rero urimo urabona ni inshuti zanjye, ibariya bose ni inshuti zanjye. Ubwo yatangiye kuba yabwira mama we aturiya bamwita Etani, naho uriya bamwita Marcos cyangwa se Marcos niko bamwita. Ubwo mama yararebye aritegereza atangira kuba yavuga ati Etani we. Mama nawe atangira nyine kuba yamagara ati Etani nkaho amuzi. Agatangira ati hari umuntu neza musa, mufite n'izina, ariko we ni umwami nyine, ni umwami, mufite izina rimwe. Rero akaba yari afite generali cyangwa se umusirikare wamurindaga. Nawe rero umusirikare wamurindaga
neza neza nawe mumeze kimwe yitwa Mariko. Ati Mariko nawe yatangiye kuba yavuga ati iki madamu uranzi se? Dore nicyo kintu nyine yatangiye kuba yavuga turanzi, ariko akunda ifoto yatangiye kuba yamubaza turanzi njyewe mbwira waba unzi mbwiraho nyine mbwira nk'ikintu waba unziho. Umugore nyine akabiseka ariko ntago arimo arabyemera, arimo aragira ngo nyine nuko basa. Yatangiye kuba yavuga ati neza neza yahoraga imbere y'umwami cyangwa se yahoraga impande y'umwami arimo aramurinda, mu gace aho bajyaga hose yabaga arimo aramurinda, barahoranaga ibagendanaga cyangwa se baragendanaga, yitwaga General Marikosi. Undi agatangira atariko baranzi bazamvuga mpaka nuko nguko burya baba barimo baramvuga. Ubwo nyine nicyo kintu kirimo kiramushimisha. Rero mama w'umukobwa arimo aravuga ati yabaga arimo ararinda umwami, nawe agatangira ati ikumbi baranzi. Ubwo niko yatangiye kuba yavuga ati rero wahozeho cyangwa se yahozeho kera arinda umwami mu gihe cye, rero neza neza wagira ngo uri we, neza neza n'ukuntu mwamwambaye murimo murahabya abantu. Undi rero nawe agatangira kuba yavuga ati ngewe mpora ndinda nyiricyubahiro mpora. Ubwo niko yatangiye kuba yavuga ati mpora murinda, hatagira ikintu kimuhungabanya cyangwa se kimukoraho, mpora ndimo ndamurinda. Ubwo nuko nguko ariko ntabwo wabibwira umuntu muri kino gihe ngo abyumve. Ahita avuga ati nyine bano bantu barayabonye baba barimo baratebya. Umukobwa nawe yaratangiye kuba yavuga ati mama izi ni inshuti zanjye. Undi nawe agatangira kuba yavuga ati mwana wanjye izi nshuti zawe rwose nkeke ko nyine zikumva cyangwa se mwumvikana. Undi yatangiye kuba yavuga ati oya mama ngiye bamfata neza kandi nanjye mbafata neza, nta kibazo njya ngirana nabo, wapi nta kibazo na gitoya njya ngirana nabo. Ubwo niko yatangiye kuba yavuga ati reka twese dushimire umwami cyangwa se reka dushimire nyiricyubahiro. Mama shimira nyiricyubahiro. Ubwo mama niko yasahaguruka ariko ntago abizi nyine ibintu. Ni kwa kundi ushobora kubwira umuntu undi yatangiye kuba yavuga turakoze cyane, turagushuhuje, turakwikirije, wakoze Mr. Etani we. Ubwo mama ariko ntago abizi yatangiye kuba yavuga ati none se Chloe waretse tukagira kuba twajya kugura ibintu nkaba nateka cyangwa se wagiye kungurira ibintu nkaba nateka, iko numva nshaka nyine kuba nashimira Mr. Etani niba yagufashije rwose, hari ibintu nyine mugende mujye kuba mwaha, hari ikibazo. Umukobwa niko yatangiye kuba yavuga ati oya we ntago ugomba kuba wajyayo, reka nze ngiye kuba najyayo. Umwami nawe wese avuga ati nanjye turajyana. Ubwo nyine agiye kuba yajyana n'umukobwa. Umukobwa niko yese avuga ati ngaha tugende, twerekere tugende. Tayari Marikosi nawe yaravuze ati se njye nasigara, nanjye ndagenda bakurikiye, bye nanjye ndagiye. Ubwo Marikosi nyine ntago ajya asiga umwami, bagomba kuba bajyana, yaranasezeye avuga turabeho. Ariko mama nyine arababonye abona barasa, ariko nyine ni kwa kundi utabitinda wifite uvuga ati kano ni agatwiko. Iko muri kino gihe nyine agatwiko ko nikajya kabura, buriya abantu bose gutwika ni ibintu babonye. Ubwo umukobwa niko nawe yatangiye kuba yagenda arimo aravuga ati reka turebe na hariya ibyo ari byo byose biraza kuba biryoshye cyangwa se biraza kuba bimeze neza, buri wese aze kuba yahitamo icyo ashaka, ahitemo icyo ashaka. Marikosi yarabyumvisha ati ngo mpitemo icyo nshaka muri ibi bintu byose. Ubwo umukobwa nyine yaravuze ati muhitemo icyo mushaka, muzane dushyire mwahanga. Undi yaravuze ati bya nyabyo uravuze ngo duhitemo icyo dushaka, mbwira rwose ngo duhitemo icyo dushaka, mbwira ntari nisubira. Marikosi arakabya ngo atari yisubira, kandi uyu suri kubona yakisubira yise yirukanka avuga ati reka nzi ndabyahuka niba ari cyo kintu urimo uravuga. Ariko mwaho ngaho muri ako ga supermarket dore urimo ninde? Yara ndetse na Paul nibo bari mwaho ngaho. Paul yitegereje neza yararebye atangira kuba yavuga ati niko Yara we reba hariya biriya bintu ndimo ndabona, urimo urabibona? Kwitegereza dore ngarabona umwami ndetse akabona na Chloe barimo baratembera cyangwa se barimo baragenda. Ubwo Yara nuko nguko yarebye aritegereza atangira no kuba yahumura, aranuka, yaranutse atangira no kuba yakisetsa avuga ati kumbi Chloe we uri hano. Ubwo niko yatangiye kuba yavuga ati noneho nari naragushatse ngo nkwice, ndabona unyizaniye, nari naragushatse ngo nkwice, none ndabona unyizaniye, reka nze nkwereke. Wizanye. Umukobwa nicyo kintu nyine yatangiye kuba yavuga ati wizanye, dore Paul ndetse na Yara bari kumwe. Ubwo nuko nguko yavuze ati none se twagiye, ngwino tugende tujye kuba twabereka ikintu bita isomo. Tayari dore nuko nguko umukobwa arimo aragenda
arimo aragenda gake gake, ibintu byaryoshye ari kumwe n'umwami, barimo baragenda nyine batoratoranya utuntu bagiye kuba bahaha. Umukobwa nuko nguko yaje, yatangiye kuba yamubwira ati nyiricyubahiro. Umukobwa nyine arimo arahamagara ati nyiricyubahiro, ati reka turebe no kuri ibi ngibi, reka turebe kuri ibi ngibi, none se ni iki kintu ubundi ukunda cyo kurya? Umukobwa nyine yatangiye kuba yabaza umwami ati ni iki kintu waba ukunda cyo kurya? Umwami yatangiye kuba yavuga ati icyo wowe ushaka nanjye nicyo mba nshaka, icyo ukunda cyangwa se icyo ukunda nanjye nicyo nkunda, rero icyo ushaka nanjye nicyo nshaka. Rero kuri wiwe uzi se buriya mba numva ngewe umpaye nk'imbunda niyo ngewe nakirira. Unyumvire nyine umwami bitewe n'ukuntu nyine abatazi ibintu yatangiye kuba yavuga ati ngo yongeye narya imbunda kuko yayumvishije bwa mbere. Umukobwa yavuze ati imbunda ntabwo bayirya, ahubwo reka tuze kuba twarya ibaga y'inkoko, tuze kuba twakora baga y'inkoko ariyo tuza kuba twarya, sibyo? Njye nicyo kintu nkunda, cyangwa tuze kuba twarya hambaga. Mbwira, tuze kurya baga cyangwa hambaga, ariko reka turabihitiramo nitugera mu rugo icyo turi buze kuba twarya. Umwami we yaravuze ngo ararya imbunda nyine kubera ko imbunda ari ubwa mbere yarayibonye, yabonye ari ikintu cyiza, yatangiye kuba yavuga ati reka tuze kuba twarya imbunda itayari. Ubwo umukobwa arimo aragenda, nuko nguko hari abo yahuye nabo, Paul n'akavuyo yaje atangira kuba yafata ka kagare nyine bahahiramo, aza arimo araseka, ndetse na yarabaje batangira kubavuga ati niko Chloe. Chloe ariko nta bintu byo gusara, ubwo yatangiye kuba yavuga ati turongeye turahuye, turongeye turahuye. Ubwo nuko nguko nyine arimo aramureba. Umukobwa ariko nta bintu byinshi yatangiye kuba yavuga ati twongera guhura n'imibiki, twongera guhura ibiki, ahubwo mumvire mu nzira nigendere, mumvire mu nzira nigendere. Ubwo umukobwa niko yagiye kugenda, undi yatangiye kuba yavuga ati ntago ugenda Chloe, ntago uri buze kuba wagenda, ibyo ngibyo byo ndabikubwiye, wapi ntibikunda. Numvishije ngo wohereje mama wawe agiye kuba yene yapfa, ngo mama wawe nyine wamwohereje kandi yari agiye kuba yapfa nyuma y'uko bamukoreye surgery, ngo wamufashe ngo umukura mu bitaro. Ibyo bintu ni ibya nyabyo? Ubwo nicyo kintu nyine yatangiye kuba yamubaza, kubera ko nyine ngo bumvishe ko mama wabo bamukuye mu bitaro. Ubwo yatangiye kuba yavuga ati ngo wabwiye ngo abanasi bajye baza nyine ngo baze bamwiteho, ngo abanasi ba mbere barenze nyine ngo bajye baza bite kuri mama wawe mu rugo kuko wamucyuye uramutahana. Undi yatangiye kuba yavuga ati sibyo ngibyo ni ibiki birimo birakureba muri ibyo ngibyo, ni iki kintu kirimo kirakureba? Undi akagira umujinya avuga ati zana aha ngaha itayari, dore nuko nguko biyenza, dore nuko nguko barimo bariyenza. Undi yatangiye kuba yavuga ati ngewe iburiye ikintu nabonye nuko ufite amafaranga kandi ndagenda ngiye nayabonye, ndashaka ko nanjye untakaza amafaranga cyangwa se umpereza amafaranga. Undi akamubwira ati wandekuye. Ariko umwami yahise atangira kuba yavuga ati niko Kado, urimo uragerageza kuba wakora ibiki? Nakubwiye ngo iva imbere y'umukobwa, ntabwo byibuka ibintu nakubwiye, iva imbere y'umukobwa, iva imbere y'umukobwa. Ubwo niko yahise amusunikanaga hirya amubwira ati iva imbere y'umukobwa. Dore nuko nguko yaje kuba yakitegereza umukobwa, arimo aramubaza ati se umeze neza? Umeze neza? Umukobwa nawe akareba, iyara nawe akitegereza. Dore nuko nguko bose barimo bararebana cyangwa se barimo barareba. Undi yatangiye kuba yavuga ati ibi bintu byose ni ibya feke cyangwa se si ibya nyabyo, turongeye turahuye, turongeye turahuye. Umukobwa niko yitegereje aritegereza, hari ibyo yatangiye kuba yavuga ati reka nze nkwereke uyu nguyu rwose, reka nze nkwereke. Ubwo ngubwo yaje afata ifi iri muri firigo, ifi iri muri firigo iba imeze nk'inkoni nyine iremereye. Undi yaravuze ati reka nze nkwice, yaraje afata ifi itayari yayibongosha umwami. Umwami bamukubise ifi nyine yazanye barafu, nawe urabyumva. Umwami bamuhondoye mu mutwe, bamukubita ifi, nawe yatangiye kuba yabura ubwenge. Undi yatangiye kuba yavuga ati wow, birabaye itayari. Dore nuko nguko undi we ku rundi ruhande arimo arareba televiziyo. Yabonye umwami rero muri televiziyo atangira kuba yamuhereza icyubahiro, ariko abandi bagatangira ati se yaba afite ikibazo cyo mu mutwe? Ubwo nyine nicyo batangiye kuba bavuga ati ibyo ari byo byose sogokuru ashobore kuba yarataye ubwonko bwibutsa. Sogokuru ibyo ari byo byose nta bwenge cyangwa se nta bwonko bwibutsa, ariko tugomba kuba twagerageza akishima, tugomba kuba twagerageza akishima. Ubwo nicyo kintu nyine batangiye kuba bamubwira. Undi agatangira kuba yavuga ati gute ibi bintu rwose nakabaye ntanze itegeko bakamubona, iyaba nyine ntazi ahantu biri nawe yagatanze itegeko. Ubwo nyine yahise atangira kuba yavuga ati noneho kubw'izo mpamvu ntanze itegeko mu minsi 3 yonyine mwe mwamubonye, ntanze itegeko mu minsi 3 yonyine mube mwamubonye umwami. Ubwo nicyo kintu nyine yahise avuga.
arimo aravuga ati ntanze itegeko mu minsi 3 mwe mwamubonye, nicyo kintu ndimo ndashaka kumubona ahangaha, nicyo kintu ndimo ndashaka. Minisitiri nicyo kintu yavuze, ngatanze itegeko mu minsi 3. Undi ariko nyine bamubonye ko arwaye mu mutwe cyangwa se barimo baravuga ngo arwaye mu mutwe. Undi yahise avuga ati yego sogokuru, ndagufasha rwose kuba nashaka nyiricyubahiro wawe, ndagufasha kuba namubona. Nyine barimo baragira ngo ni ibintu byo gutebya cyangwa se nyine byo guhimba no gukina. Yaramubwiye ati ndaza kuba nagufasha, dushaka nyiricyubahiro iwawe. Tayari nuko nguko yabonye telefone irimo irasona, ntumbaze ngo abonye iki cyangwa se ngo ninde umuhamagaye. Dore nuko nguko telefone yahise isona, ubwo nuko yatangira kuba yayifata vuba ashyira ku gutwi. Ubwo niko bahise bamubwira ati Kwiana, ati hari ikintu tumenye cyangwa se hari amakuru tubonye, wa mukobwa tumaje kuba twamubona cyangwa se tumaje kuba twabona ahantu ejo yagiye, turahabonye. Ubwo niko yahise amutangira kuba yamubwira ati n'izina ryiwe bamwita Chloe. Rero mu minsi cyangwa se agifite imyaka 6 yaje kuba yakoherezwa muri garidiyene yitwa Sunshine. Ubwo niko nyine yabyumvishije muri Sunshine ngo niho yize. Ubwo yarabyumvishije, ubwo Ryan yarabyumvishije. Dore nuko nguko yumvisha umukobwa bamumubwiyeho, yatangiye kuba yavuga ati Chloe. Ubwo nuko nguko nyine yahise atangira kuba yabyumva niba koko ari wa mukobwa n'ubundi bakuranye cyangwa se nyine wa wundi wamutabaye twarabibonye ku munsi w'ejo. Yatangiye kuba yavuga ati Chloe, ndakubonye nyuma na nyuma, ndakubonye ndakwibwira, ariko buri wese yifitiye ibibazo byiwe. Dore sekuru nawe yatangiye kuba yavuga ati none iminsi 3 niyo yabahaye ngo babe bamubonye. Yatangiye kuba yavuga ati hari ikintu se waba wibutse, mbwira, hari ikintu uri muribuka? Kandi undi yibereye kuri Chloe yatangiye kuba yavuga ati niba hari ikintu rwose uri murambwira waba wamenye ku ntoze nyine kuri nyiricyubahiro, wamenyesha niba hari ikintu wamenye kuri nyiricyubahiro wambwira, kuko ndimo ndumva narira muri kano kanya, ndimo ndumva narira. None mugende mujye kuba mwamushaka. Undi yaravuze ati sogokuru, ndimo ndabyumva. Umwami we yakubiswe, yanikubise hasi nyine we yakubiswe. Tayari nta kabaraga, nta rutege yikubise hasi. Ubwo batangiye kuba umukobwa yavuga ati nyiricyubahiro agiye kujyayo. Undi yahise amufata akaboko amubwira turimo urajya he? Umukobwa akavuga ati wandetse urimo urambaza icyo. Nagatangira kuba yamuhamagara ati niko Chloe, urimo uragerageza kuba wakora ibiki? Ni iki kintu urimo uragerageza? Muri kino gihe umenye ko ibyawe byose byarangiye. Biragoye kuba wagumya kwikinisha bino bintu urimo urakina, byakurangiriyeho cyangwa se byarangiye. Ibintu byose urimo uragerageza kuba wakora byarangiye. Undi agatangira kuba yavuga ati se ubundi uyu muntu uzi uwo ari we ubabaje gutyo uramuzi? Umukobwa nyine yatangiye kuba yavuga ati ndizera ko uraza kuba wapfa, ibi bintu biraza kuba byakurangiriraho, aho kugira ngo umubabaze wakanyisha. Undi yaravuze ati iki kigoryi tayari urushyi, urwo ni urushyi bamuriye. Yatangiye kuba yamubwira ati niko ibyo ni ibiki urimo urakora? Undi nawe yatangiye kuba yavuga ati rero ikintu tugiye kuba twagukorera ni ukukubabaza mpaka upfuye, ikubera ko ibi bintu ni ubugoryi, urazana amafaranga. Umukobwa nuko nguko yatangiye kuba yavuga turimo uragerageza kuba watabara uriya uryamye hariya cyangwa se wicaye hariya, urimo uragerageza kuba wamutabara. Ndagira ngo mu biganza byawe ufitemo amafaranga cyangwa se ufitemo amafaranga menshi. Rero ndagira ngo umpereze amafaranga cyangwa se aze kuba yapfa, sibyo? Urampereza amafaranga cyangwa se kuba yapfa. Nyine bano bo bamubonyeho amafaranga Chloe. Rero batangiye kuba bamubwira ati zana amafaranga. Ubwo Chloe agatangira kuba yavuga ati nyiricyubahiro byuka, nyiricyubahiro. Abandi bagaseka atari uyu muhanya ari mu biki? Ubwo Marcos arimo aririra nta kibazo. Ubwo bamubwira ati uhitemo icyo ushaka. Ubwo nawe arimo ararya ifu, arimo arayirisha indi. Ubwo bakamuhamagara ati Marcos we, Marcos. Umukobwa arimo aramuhamagara, warya gatiki iryo jwi si irya Chloe? Ubwo niko yatangiye kuba yamubwira ati banguka Marcos, banguka. Ubwo niko yahise avuga ati ngo iki byagenze gute? Marcos nk'umucunguzi cyangwa se nk'umutabazi yatangiye kuba yavuga ati nyiricyubahiro ndetse n'umwamikazi babaye iki? Dore nuko nguko yaje yirukanka cyane, hari ibyo yatangiye kuba yatera. Tayari we nta mikino, hari ibyo yateye umukobwa, ntumbaze ngo abaye iki. Dore icyuma hirya cyaguye hirya. Ubwo nuko nguko na Paul nawe yararebye abona umugore we cyangwa se ntago bimeze neza. Yatangiye kuba yamubaza ati ngo bigenze gute? Ubwo yaramaje kuba yamubagisha kiriya cyuma mubonye hariya, baba bafite tageti n'ibyo bintu baba baritoje. Yamukubise mu icyuma gica. Ubwo niko yaje atangira kuba yabaza ati bimeze gute? Ubwo atangira kuba yabaza ati niko bimeze gute? We gute utinyuka kuba waza kuba wakangiza ibyishimo by'abantu?
urimo uragerageza kuba wakora ibiki? Gute ushobora kuba wakora kuri nyiricyubahiro ndetse n'umwamikazi? Ibi bintu urimo urakora ni ibiki, cyangwa se bino bintu ni ibiki urimo uragerageza kuba wakora? Ubwo yaragafashe arakajwigiriza, aragafata bya nyabyo agaheza umwuka. Tayari umukobwa nawe yihutiye kuba yareba nyiricyubahiro nyine ukuntu yaba ameze, akamubaza ati nyiricyubahiro byuka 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 byuka. Umukobwa nyine yatangiye kuba yavuga ati nyiricyubahiro byuka, agatangira kumva nyine niba kiri muzima cyangwa se bikimeze neza. Ubwo umugabo nawe yatangiye kuba yareba, akareba ukuntu bimeze, agatangira ati nyiricyubahiro nyiricyubahiro nyiricyubahiro. Undi we bamubaze cyangwa se bamugiginnye, yatangiye kuba yavuga ati mundeke yewe we. Ubwo cyararize ati amaraso, ndimo ndavirirana amaraso. Umukobwa niko yaje atangira kuba yavuga ati ngomba kuba nagira ikintu nkora. Marcos yaragiye aniga ka Paul arakajwigiriza, arakajwigiriza neza, arakajwigiriza. Ubwo undi yatangiye kuba yavuga ati Marcos we, umwami cyangwa se nyiricyubahiro agiye kuba yapfa, nyiricyubahiro agiye kuba yapfa. Ubwo undi arimo aranika umuntu, yaramunize hahandi uvuga ati yamuteye wakajwiga. Marcos barimo baramuhamagara ati umwami cyangwa se nyiricyubahiro agiye kuba yapfa. Ubwo nuko nguko yaje yirukanka cyane ngo arebe ukuntu byifashe ku mwami cyangwa se ukuntu bimeze. Yaje atangira kuba yavuga ati nyiricyubahiro nyiricyubahiro. Bose batangira kubavuga ati nyiricyubahiro nyiricyubahiro nyiricyubahiro. Tayari umukobwa nuko nguko ari aho, bose nuko nguko bari aho. Tayari arimo aramubaza ati nyiricyubahiro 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 byuka byuka byuka. Nuko nguko barimo baramubyutsa, akamubwira ati ndashaka kukubona uri maso. Reka mbe nakubwira ati inshuti yanjye, reba neza niba warakoze kuri subscribe, niba utarekoze ube wayikora, ujye muri comment tubwire ko ino video uri kuyibona. Iramutse iri kugushimisha ntibagirwe kuba wakora kuri like. Akandi gace ni ku munsi w'ejo, reka tuyikomereza ahangaha. Tayari dore umwami nuko nguko bamwikoreye ati tugende tugende. Tayari dore nuko nguko umwami bamutwaye, Marcos yaje amwikoreye. Ubwo mama w'umukobwa nawe ari aho ngaho yatangiye kuba yabaza ati nibiki birimo birajya mbere, ibi ni ibiki byagenze gute? Umukobwa yatangiye kuba yavuga ati mama ibintu birakomeye nyiricyubahiro, ibi byameze nabi, agiye kuba yapfa, nyiricyubahiro agiye kuba yapfa. Ubwo nuko nguko umukobwa yahise yirukanka. Tayari urakavuga ati iki, ibi ngo ni ibiki byagenze ute, ibi ni ibiki? Ubwo nuko nguko yahise atangira kuba yavuga ati none iyo mwirukanka mukamujyana kwa muganga, iyo mumujyana kwa muganga. Umwami nuko nguko bamuzanye, umukobwa aramuzana aho ngaho. Tayari dore nuko nguko umukobwa yatangiye kuba yarira avuga ati ibi bintu ni ibiki kuko araza kuba yabyuka, ntabwo bikunda, ntabwo ari bubyuke. Ararira ngo umwami ntabwo ari buze kuba yabyuka. Nicyo kintu umukobwa yatangiye kuba yavuga. Ariko ubwo mama yatangiye kuba yavuga ati mwakabaye mumujyana kwa muganga, mwakabaye mumutwara kwa muganga. Ubwo undi yahise avuga ati oya, reka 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 reka, twebwe ntabwo ibyo ngibyo bijya bikunda. Nyiricyubahiro ikintu turi buze kuba twakora cyangwa se ikintu turi buze kuba twamukoresha, nuko turi buze kuba twatuma ibintu biza kuba byagenda neza. Dukeneye ibinini bivura nyine cyangwa se bishitura, dukeneye ibinini bishitura. Nicyo kintu turi buze kuba twamukoresha akaza kuba yamera neza. Ubwo umukobwa nicyo kintu nyine yatangiye kuba yavuga ati ibi bintu ni bibi, ibi bintu ni bibi, ibi bintu ni bibi, ibi bintu ni bibi, ubundi maziki. Umukobwa nicyo kintu nyine yatangiye kuba yavuga ati ubundi maziki, nshoboye iki maziki? Umukobwa atangira kuba yarira avuga ati ngo nta kintu amaze. Yagiye hararira, ararira araboroga ngo nta kintu amaze. Tayari dore nuko nguko yarize, ajya hararira ngo nta kintu amaze. Tayari dore yagiye hararira akiri aho ngaho. Hari uwaje atangira kuba yamuhanagura amarira, amukora ku itama. Umukobwa niko yatangiye kuba yavuga ati iki, imana we ibi ni ibiki? Kumva yumva hari umuntu urimo uramukora ati ye, ibyo nindi uwo nindi. Tayari dore guhindukira, umwami yabyutse cyangwa se umwami ameze neza, umwami yakangutse. Dore nuko nguko yarebye kwitegereza abona umwami aricaye cyangwa se nyine umwami araryamye. Atangira kuba yamubwira ati nyiricyubahiro nyiricyubahiro we nyiricyubahiro. Umukobwa nyine yari afite ubwoba ko umwami yapfuye, atangiye kuba yavuga turabyutse. Umwami ati Chloe byagenze gute, ko mbona wahangayitse, kuri murarira cyane, byagenze gute? No kubera icyo uri murarira? Ubwo nyine yatangiye kuba yamubaza ikintu kirimo kiramuriza. Umukobwa ati ye baba we, nukuri ye baba we, ye baba we. Ubwo yagiyeho nyine atangira kuba yarira, ari baravuga ati ye baba we, nukuri ntabwo wabyumva, ntabwo nari nzi ko ngiye kuba nakubura, ntazongera kuba nakubona. Mama Disi nawe arimo arabibona ukuntu umukobwa we birimo biragenda, Marcos nawe akabibona. Ubwo umwami ariko akamubwira ati ibintu byose bimeze neza,
nta kibazo mfite cyangwa se ibintu byose birimo biragenda neza. Ubwo umukobwa yatangiye kuba yavuga ati oya, ntabwo nshaka kugenda, ntabwo nshaka kugenda, ni ukuri nsezeranya ko utazigera unsiga. Marikose ati haha, ibi bintu uko bikaze. Ubwo na mama akabireba, umukobwa nyine ni ukuvuga ngo yagiye mu rukundo rwa nyarwo, ku buryo umwami nyine yamaje no kuba yasinzira aba yumva atasinzira. Yaramubwiye ati banza umbyukeho, banza umveho nyine mbanza nkubwire. Umukobwa ariko yaratangiye ati banza umbwire ko utazigera unsiga, ni ukuri nsezeranya ko utazigera unsiga. Ubwo umukobwa yahise anyaramubyukaho, umwami nawe atangira kuba yavuga ati tayari. Ubwo niko yatangiye kuba yabyuka, ariko umukobwa nyine turakumvishije amaje kuba yakunda umwami bya nyabyo. Ubwo nuko nguko bakiri aho ngaho, tayari umwami nawe yahise abyuka atangira kuba yavuga ati noneho reka mbanze ndebe. Ubwo umumama nyine yahise avuga ati reka mbanze njye kuba nareba, hari umuntu ukomanze cyangwa se nyine hari abantu yumvishije. Mama yaje kuba yareba ukuntu ibintu bimeze cyangwa se ukuntu ibintu ibihagaze, dore nuko nguko yaje. Tayari aho ngaho hari imodoka ihari n'abarinzi aho ngaho ariko bagoswe. Ubwo mama nuko nguko yasohotse atangira kuba yavuga ati none se ninde uri aha ngaha cyangwa se uyu nguyu ninde uri mu modoka? Ubwo yarebye abarinzi cyangwa se aba bagabo baranga nta kintu barimo baravuga. Mu modoka harimo umuntu urimo uramushaka, ariko ntumbaze ngo ninde, dore mama nuko nguko yaje kuba yareba uwo muntu waba urimo uramushaka, ariko ku kaboko yangiritse, ku kaboko yangiritse uwo muntu cyangwa se nyine yakomeretse ku kaboko. Mama yararebye ninde, dore ni Yara. Yara niwe uri aho ngaho cyangwa se Yara nuko nguko ari aho. Ubwo mama yahise avuga ati Yara aramuzi, uyu nguyu ni umwana we, ndagira ngo mubyibuke. Yatangiye kuba yamubaza ati bimeze gute. Ubwo na Paul nawe ari aho ngaho yatangiye kuba yavuga ati none iminsi myinshi. Ubwo mama yatangiye kuba yavuga ati inyuma y'iminsi yose n'ibintu byose wakoze numvaga utakibarizwa muri ino si bitewe n'ibintu byose wakoze. Ubwo undi agatangira kuba yavuga ati ibyo ni ibya kera. Ubwo yahise atangira kuba yatanga isiri avuga ati mumuzane. Ubwo mama arimo arabaza ati ni ibiki bimeze gute. Akiri aho ngaho bahise bamukubita mu maso baramupfuka. Ubwo yatangiye kuba yavuga ati yari urimo urakora ibiki, dore mama ngo baramutwara, dore ngo mama baramutwara, mama baramutwaye cyangwa se baramujyanye. Tayari dore ukuntu bigenze. Yara waza umubaza iki, waza umubwira iki? Yatangiye kuba yavuga ati ngo Chloe we, noneho muri kano kanya reka tuze kuba twareba ibintu ukuntu biri buze kuba byagenda, ukuntu uri buze noneho kuba wahangana nanjye, nta kindi kintu uri buze kuba wambwira. Ubwo nicyo kintu yavuze. Mama baramushimuse, tayari n'imodoka barafunga. Yatangiye kuba yavuga ati amafaranga yawe araza kuba yaba yanjye, nyine yarabimenye ko yakize. Yatangiye kuba yavuga ati amafaranga yawe araza kuba yaba yanjye. Tayari nuko nguko bahise bajya mu modoka barerekera ngo bagende. Ubwo undi yahise avuga ati mujyane tugende ku musozi, hari umusozi nyine bagiye kuba bajyaho. Umukobwa nawe nuko nguko yagiye. Waza umubwira iki, waza umubaza iki? Dore ibintu ukuntu bibaye bibi. Dore umwami akimara kuba nyine yabyuka na mama baramutwaye, mama baramujyanye, ariko muzehe we byamuryohanye. Ubwo niko yatangiye kuba yavuga ati none se ibi bintu ni ibiki? Ubwo niko yatangiye kuba yavuga ati ibi bintu biragenda gute? Uwo ni umwami nyine, nicyo kintu yatangiye kuba yavuga. Ariko ubwo nyine Rayane yatangiye kuba yavuga ati wigira ikibazo, ababyeyi banjye barimo barashakisha impande n'impande, barimo barashakira buri hamwe, baraza kuba bamubona. Ni ukuri ndabizi neza uwo mwami wawe uraza kuba wamubona, cyangwa se nyiri icyubahiro wawe uraza kuba wamubona. Undi nyine yambaye agakweto, akubitamo agakoti, agashati, baramuhindura nyine yamakubitamo icyangwe. Dore nuko nguko bari aho ngaho. Ubwo akiri aho ngaho hari uwaje atangira kuba yavuga ati yewe, ati bosi wanjye cyangwa se bosi, hano dufite amakuru ajyanye n'uriya nyine. Ubwo nyine yaramubajije ati bosi, undi atangira kuba yavuga ati hari amakuru mufite? Ubwo undi yatangiye kuba yavuga ati yego, uwo nyiri icyubahiro murimo muravuga twamubonye muri Azura nyine ni mu ntoza, ni muri ya hoteli. Ubwo yatangiye kuba yavuga ati nihe mubonye nyiri icyubahiro wanjye, mumbwire nihe mumubonye, mumbwire. Undi yatangiye kuba yavuga ati sogoko, nyiri icyubahiro bamubonye muri Azura, muri Azura Bay, mwibuke ya hoteli nyine yagiyemo. Ubwo niko yatangiye kuba yavuga ati kandi iyo ntuza se uhaziho iki, mbwira aho hantu haziho iki, ubwo nicyo kintu nyine yatangiye kuba yamubaza. Mbwira rwose, mbwira, ndashaka kuba najya kuba namureba, tugende nonaha, nshaka kuba nabona nyiri icyubahiro, tugende. Ubwo niko umwami na ko minisitiri bamujyanye ngo kuba yajya kureba
ubwo ku rundi ruhande aho ngaho hari undi nawe urimo uraza atangira kuba yavuga ati nyiricyubahiro, hano hari ibintu bitameze neza, hano hari ibintu bitameze neza, hano hari ibintu bitameze neza. Ubwo undi niko yatangiye kuba yavuga ati ntabwo uri bubone nyiricyubahiro muri kano kanya, bugiye ameze nabi, ntabwo uri buze kuba wamubona, genda ntabwo bimeze neza, ameze nabi. Undi yatangiye kuba yavuga ati oya, ntabwo ari icyo ngicyo nari nje kuba navuga, generali we, hari ikintu nshaka kuba namubwira. Ubwo nyine arari ku muryango, cyangwa se nyine arari ku muryango atangira kuba yamubwira ati nyogokuru cyangwa se mama wanyu bamushimuse. Ubwo nicyo kintu yavuze, umukobwa yahise abimenya ati mama bamushimuse. Ubwo niko yabyumvishije n'umwami nawe arabyumva. Umukobwa nyine yumvishe ko mama we yashimuswe. Undi yatangiye kuba yavuga ati mukecuru yatwawe mu modoka, yari imodoka yaje kuba yamutwara, cyangwa se hari imodoka yamutwaye iramujyana. Ubwo umukobwa yahise abyumva atangira kuba yakibaza tuwo nindi waba watwaye mama, ninde watwaye imodoka, turakenera imodoka none tujye kuba twakurikira, tugomba kuba twakurikira, muze tujya gukurikira, tujye kuba twareba ukuntu tureba nyine ukuntu dufata, cyangwa se tureba abo bantu batwaye mama. Ubwo undi yatangiye kuba yavuga ati none se ninde waba wamutwaye, ninde wundi waba watwaye mama wawe, ninde wundi? Umukobwa nyine nicyo kintu batangiye kuba bamubaza, agatangira ati uwo muntu watinyutse rwose kuba yatwara mama wawe, ibi bintu araza kuba yabiryozwa. Ubwo nuko nguko umwami nawe yatangiye kuba yavuga ati tugomba kuba twamugarura. Ubwo Marikosi nawe yahise atangira kuba yavuga ati nk'uko mubivuze nyiricyubahiro, bino bigomba kuba byaba nk'uko mubivuze. Itayari dore nyiricyubahiro niko yahise atangira kuba yavuga ati yego. Yarabyutse. Undi atangira kuba yavuga ati nyiricyubahiro umeze nabi, banza uruhuke, cyangwa se banza uryame uruhuke. Umukobwa niko yatangiye kuba yabwira nyiricyubahiro, ariko nyiricyubahiro ibyo ngibyo ntabwo abyumva. Mama w'umukobwa yashimuswe. Umwami rero nawe yatangiye kuba yavuga ati oya, nafashe imiti nayifashe. Rero muri kano kanya ikintu gikenewe ni kimwe, ni ukuba nakubwira ko meze neza. Ikintu gikenewe ni ukujya kureba mama wawe muri kano kanya ko imeze neza. Ubwo n'amabanda ya kuro bari bamushyizeho yaravuze ati ubu ngubu umeze neza, igikenewe turakizi, ni ukujya kureba mama wawe tukamutabara. Itayari dore umukobwa nuko nguko ari aho, ibintu bimeze utyo nuko nguko umwami yagiye, nabo barakurikira, bagakurikira bagomba kuba bajyana tayari. Nuko nguko ibintu bimeze. Waza ubabwira iki? Dore ku rundi ruhande hari abahari bazanye mama w'umukobwa, baramuzanye, ariko ikintu gitangaje yara, uyu ni mama wa Yara, akaba na mama wa Kuro, ariko yari ibintu abarimo arakorera mama we ntibibaho. Ubwo mama yagiye arimo aravuga ati mwandetse. Ubwo Paul nawe arimo aragenda yatangiye kuba yavuga ati none se Yara, ibintu tubishyire ku rundi rwego, urabizi neza uno mupangu uraza kuba wakorara, mbwira uyu mupangu urabizi uraza kuba wakora. Undi yatangiye kuba yavuga ati cyane, kubera ko Kuro araza kuba yakora ikintu cyose gishoboka kugira ngo aze kuba yaza kureba mama wacu niba ameze neza. Nyine arakora igishoboka cyose kugira ngo aze kureba mama niba ameze neza. Rero urabyumva, agomba kuba ahari, cyangwa se agomba kuza kuba ahari kugira ngo atabare mama. Nta kindi rero, natinda araba yumva ko turi bumwice. Rero uyu mupangu uraza kuba wakora. Ubwo nuko nguko nyine arimo aravuga, agatangira kuba yavuga ati reba ibintu bankoreye, ibi bintu bankoreye rero nibyo birimo biramotiva, cyangwa se birimo birankubita imbaraga z'uko ngomba kuba nakora bino bintu byose, ndasubiye inyuma bitewe na bino bintu bankoreye. Umukobwa nyine nicyo kintu yatangiye kuba yavuga ati ngagomba kuba yakora buri kimwe bitewe na bino bintu bamukoreye. Ubwo umuhungu nawe akavuga ati ndumva none ari byiza, Ekrowe, ndumva bino bintu ari byiza. Nyine uno mupangu uraza kuba wakora, cyangwa se iyo yego uno mupangu uraza kuba wakora. Rero turaza kuba twabona buri kimwe turi buze kuba twakenera, icyo turi bumusabe araza kuba yakiduhereza. Ubwo umukobwa niko yahindukiye atangira kuba yavuga ati noneho reka nze nkwereke ikintu kigiye kuba cyaba. Dore ngo aratangira kuba yareba mama we. Itayari dore nuko nguko yamurebye, ariko ibintu biba bikomeye nyine, baza gufata ugashimuta mama wawe kugira ngo baguhereze amafaranga. Ibintu biba bitangaje, ibintu bikomeye cyane. Dore undi yatangiye kuba yavuga ati mama, dore niko yamurebye, aramureba. Undi atangira kuba yavuga ati Yara, kubera iki bino bintu urimo urabikora? Ese basi urimo uragerageza kuba wabikorera iki? Ibi byose ni ukubera icyo urimo urabikora? Ni iyihe mpamvu irimo iratuma ukora bino bintu? Ndakamureba ateke. Ubwo agatangira kuba yavuga ati se basi uzi ibintu urimo urakora ibyo ari byo? Ibi ni ibiki uzi kuzafungwa? Itayari yahise akubita mama w'urushyi. Ahangaha ntabwo ari ukuvuga ngo ni ukubahuka, ahangaha ntabwo nabona ikintu navuga. Undi yatangiye kuba yavuga ati wa rucecuru urantega iminsi mu biki? Ibi ngibi ni ibiki ko ndi buhite ngura itike, cyangwa se ndi buhite nkatisha itike insora hanze y'igihugu? Niyo nakwica ibyo ndi buze kuba nakora byose
ndahita ngenda njye hanze y'igihugu, ngiye kuba nafata video ndimo ndagutimbagura, noneho nyohereze Chloe. Chloe araza kuba yampereza amafaranga cyangwa se abireke nze kuba nakwica. Urimo urabyumva? Ubwo nuko nguko nyine yatangiye kuba yavuga ati ngagiye kuba yamutimbagura, afate video ayohereze Chloe. Ubwo niko yamubwiye ati urimo urakeka se ko ibyo bintu byaza kuba byanyoherereza muri gereza? Urakeka ko ibyo bintu byaza kuba byanyohereza muri gereza? Urimo urarota kuko ndahita nigira hanze y'igihugu. Tayari nuko nguko nyine arimo aramumenyera, ariko icyo atazi nuko nyine abandi nabo bashishikaye kuba bamushaka. Ubwo niko yatangiye kuba yamubwira ati ibi byose urimo urakora ni ubugoryi, ibi bintu byose urimo urakora ni ubugoryi. Chloe ni umwana mwiza, araza kuba yakubona, kandi ibyo byose urimo urashaka cyangwa se urimo urashaka kuba wamukorera, yanyitaye yangurira imiti, anyitaho, niwe wagira ngo niwe mwana mfite. Undi akamubwira ati ibyo ngibyo si byo nakuzaniye ahangaha tubiganire, si byo nakuzaniye ahangaha ngo tuganire wimbwira ibyo bintu byose. Kubera ko nayo mafaranga nyine ayo mafaranga yakuvujemo nayo yari kuyampa. Ibyo byose ayo mafaranga yaguhaye ngakuvuza ibiki yari kuyampa, kuko ngewe ntabwo ngewe nifata nkaho ndi umwana wawe. Ndagatangira kuba yavuga ati ibyo byose ni ukwibeshya, ibyo byose uri muri ibeshyo. Ndagaseka. Ubwo niko yatangiye kuba yavuga ati wow, mbega ngo uransekeje, ibyo byose ngo uransekeje, cyangwa se ibyo byose uransekeje. Ngewe ndi umwana wadobuse, ntabwo ndi umwana wawe. Unyumvire nyine babana twadobuta cyangwa se babana mwadobuta yaramwadobuse, none umva ibintu arimo aramukorera. Agatangira ati ngewe ntabwo ndi umwana wawe, rero ngomba kuba nakora ibyo nshaka kubera ko sindi umwana wawe. Ndagatangira kuba yavuga ati ngewe yara si uko nguko ngiye nakureze kugira ngo witware, ngiye nakureze mvuga ati uri umwana wanjye, rero sinakureze ngamije ngo nuko ngo ngiye nakwadobuse. We mu mutima wanjye ngufata nk'umwana wanjye, nkuko nawe rero mfata Chloe nawe niko ngufata. Rero ntangazwa no kuba nabona bino bintu bikora. Ubu bikoze ugamije iki? Ibi ni ukubera iki? Mwembe muri abana banjye cyangwa se mwese muri abana banjye? Undi yaramubwiye ati urimo urabeshya, ibi byose urimo uravuga ngaha urimo urabeshya. Undi yahise amubwira ati yara birahagije, uretse birahagije, ntiwibagirwe ibintu tugiye kuba twakora. Wijya mu kuba mwaganira iby'imiryango, amarangamutima ataza kuba yagutwara. Undi yahise yigarura avuga ati ariko uzi ko ari byo ahangaha ikintu cyatuzanye ahangaha, cyangwa se ibyo turimo muri kano kanya, ibintu turimo ahangaha ni ukuba twarangiza ibyawe. Rero iby'imiryango tube tubishyize ku ruhande, ku ruhande. Uri umupfu wowe, ugomba kuba wapfa cyangwa se akampereza amafaranga. Ubwo niko yatangiye kuba yavuga ati Chloe natanyishyura urapfa. Urimo urabyumva neza? Dore kwa dobuta urwana nkuru nguru nyine rukakwitura ibi bintu. Ubwo niko yahise avuga ati mu bikora ubwo ba Kibobo biyazanye, batangiye kuba bakorera akazi. Tayari bashyira umugore hasi, bamushyize hasi, bamurambika hasi cyangwa se bamuryamisha hasi. Dore ibyo ni ibipfunsi, bamutera utuntu hano, tungutu ni batwita twapfunira. Hano barakagukubita rwose ukumva inyababyeyi yenda guturika. Umugore bagiye bamutera twapfunira. Hano nta maraso uzana ntacyo, ariko iyo bagiye kwa muganga ugaca nko mu cyuma, ibaza kuba basanga nk'utugufwa twahindukiye. Umugore baragiye bamutera utuntu twitwa itayikondo, tayikushi, itayikuni n'ibiki byose barabimutera. Ubwo nuko nguko abandi barimo baragenda bavuga ati sugo kugenda gahoro. Sekuru ibyo ntago arimo arabyumva, arimo arihuta agiye kuba yareba umwami. Dore nuko nguko yaje arimo aramubwira ati sogoko, dore noneho twahageze aho twari tugiye, twahageze. Undi yahise avuga ati twihute nyine tujye kureba, tugende tujye kuba twareba. Tayari aho ngaho hari aho barimo baraza. Ubwo ni ukuvuga ngo bamaje kuba bamenya nyine ya nzu baguze. Tayari dore kuhagera nuko nguko bahageze. Undi yahita afungura inzu cyangwa se yahise afungura umuryango. Niba abonye mwiki, dore nuko nguko yahageze, ariko atangira kuba yakitegereza, arareba. Nuko nguko yatangiye kuba yareba, arareba. Sekuru nawe agatangira ati ni ibiki? Bimeze gute? Ni ibiki urimo urareba aho ngaho? Ubwo kwitegereza nuko nguko yarebye, yise abona ko nta kintu ndimo ndabona, nta kintu na kimwe ndimo ndabona. Ariko akiri aho ngaho nuko nguko yise yumva telefone vuba avuga ati ninde? Dore na sekuru nawe nuko nguko arimo arareba. Bose barimo barareba. Undi yise afata telefone ayishyira ku gutwi. Tayari yatangiye kuba yavuga ati hello. Undi yatangiye kuba yamubwira ati nyakubahwa, ibintu ukuntu bimeze, tumaje kuba twabona uwo nguwo amaje kuba yajya mu misozi nyine nyiri cyubahiro murimo muravuga. Yuriye imisozi, nihagiye yagiye mu misozi,
itayari bafite abantu barimo barabahereza amakuru. Rero bumvishe ko nyiricyubahiro ngo agiye mu misozi, undi barabimubwiye. Itayari atangira kuba yavuga ati rero twakiriye amakuru nonaha uwo nyiricyubahiro amaze kuba yajya mu misozi. Ubwo atangira kuba yavuga ati kandi hari abandi bantu bari kumwe ndetse n'umukobwa. Ubwo bamukubise amakuru kandi warimo arashaka umukobwa. Ubwo yatangiye kuba yavuga ati twumvishije ko mama w'umukobwa ngo ashobora kuba yashimuswe. Undi yaravuze ati ngo iki? Ubwo n'umusaza nyine arimo arabyumva ngo mama w'umukobwa ngo ashobora kuba yashimuswe, nicyo kintu turimo turumva cyangwa se twamenye. Umusore nawe yarabyumvishije itayari. Ubwo nuko nguko yatangiye kuba yakibuka nyine ukuntu byagiye yababonye umwami ndetse n'umukobwa, ukuntu ibintu byari bimeze. Rero nicyo kintu yatangiye kuba yakiyumvira akavuga ati buriya nyine n'uriya mwami cyangwa se n'uriya mwami nyine n'umukobwa nibo bari kumwe. Kandi Chloe nyine ngo barakuranye urabyibuka cyangwa se twarabibonye. Undi yatangiye kuba yavuga ati umukobwa ariko nizere ko ameze neza, agomba kuba yamera neza, agomba kuba yamera neza umukobwa, agomba kuba yamera neza. Ubwo umusore nicyo kintu yatangiye kuba yavuga. Ubwo niko yaje ahita areba sekuru we atangira kuba yavuga ati sogoko, noneho umwami ngo yagiye mu misozi, yagiye mu misozi ya ntuza ya Harito, mu misozi ya Harito nyine niko bavuze ngo yagiye mu misozi ya Harito, tugomba kuba twagenda. Undi nawe yaravuze ati tugende noneho tujye kuba twamureba muri iyo misozi ya Harito. Itayari n'undi nawe aravuga ati tugende. Ubwo yese atangira kuba yamubwira ati nituza kuba twagenda cyangwa se tukajyana, iwe uraza kuba wasigara kuko mu misozi ya Harito harimo ibi byago, ushobora kuba waza guhura n'ibibazo cyangwa se n'ibigeragezo. Rero ntabwo ndi bukujyana. Undi yaramubwiye ati oya, ntabwo nabura kuba najya mu misozi ya Harito niba koko harimo ibyago cyangwa se harimo ibigeragezo. Rero tugomba kuba twajyana niba ari uko nguko urimo uravuga harimo ibigeragezo, kubera ko nyiricyubahiro ndamushaka, byarutwa nkanapfaho kugira ngo nyiricyubahiro apfe. Rero ibyo ngibyo ngomba kuba nakora igishoboka cyose nkaba ndi kumwe na nyiricyubahiro, ntabwo byakunda ko nza kuba nasigara. Ubwo nawe yariyumviriye sekuru nyine yaravuze ati ntabwo ndibuze kuba nagisigara. Undi yaravuze ati rero mbahaye itegeko ntimuze kuba mwatuma agenda, murimo murabyumva? Abandi ati cyane rwose turimo turabyumva. Umukobwa nuko nguko arimo aragenda yirukanka, yatwaye imodoka cyane, arimo aravuga ati tugende. Yabatwaye imodoka cyangwa se yabatwaye mu modoka, undi agatangira kuba yavuga ati kati buryo iburyo kakata maze bagenda bakata, ariko yabatwaye mu modoka nyine barazungera. Ntabwo bari bazi ikintu cyitwa imodoka ukuntu ikora. Dore ikintu cyitwa imodoka ngo hano ngo uri umusirikare, ihana imodoka irakujwigiriza ikakuzinga. Ku rundi ruhande ariko hari uri utari mu modoka arimo aragenda yirukanka n'amaguru, hari utwo arimo aragenda hashyira. Ibi ngibi nyine ni nk'ibyerekezo cyangwa se nyine bigaragaza ahantu urimo uraca. Ibi ngibi rero nyine ubishyiraho nyine cyangwa se ugenda ubishyira kugira ngo uze kuba wamenya inzira wagiye unyuramo, utaza kuba wayoba. Dore mama we aracyarimo arakubitwa, yaragiye arakubitwa baramukubita, undi arimo arafata video avuga ati wawu kabisa ako gace gutyo. Ibyo birahagije buretse mbanze mwoherereze. Ubwo niko nyine yise atangira kuba yavuga ati ngiye kuba namwohereza ino video. Ubwo niko yerekaga mama agatangira kuba yavuga ati Chloe ngiye kuba namwohereza ino video nonaha, natagira ikintu aza kuba yabikoraho nibimureba natampereza amafaranga urakubitwa mpaka upfuye. Ubwo Paul ndetse n'umukobwa bakavuga ati kabisa agomba kuba yayohereza. Barasetse bajyaho baraseka ati yego yarawe niko bimeze ariko yaragaseka. Ubwo akiri aho ngaho mama yaramubwiye ati se warikiye kuba wakora bino bintu, ibi nawe ubwawe uri muriyangiriza cyangwa se uri muriyangiriza ubuzima. Ibi nawe ubwawe uri muriyangiriza ubuzima. Dore nuko nguko yatangiye kuba yarakora umukobwa nawe ari aho ngaho. Dore nuko nguko yatangiye kuba yareba kwitegereza neza. Dore video ya mama we barimo baramukubita utuntu twandoyi. Dore barimo baramukubita, umukobwa yese atangira kuba yavuga ati mama dore kwitegereza neza. Yararebye umwami ariko we yazongera yatangiye kuba yavuga ati mutima byagenze gute niba icyo urimo urareba? Ubwo Marcos nawe arimo arareba, bose bakitegereza bakareba. Ubwo Marcos yakomeje kuba yareba agatangira kuba yavuga ati none se nyiricyubahiro ndetse n'umwamikazi we ko mutarimo muravuga mwambwiye njye ntabwo ndimo ndamenya byagenze gute, mutubwire. Kandi ahantu turimo turajya harimo haridunda cyane, ndumva nshaka kugarura nukuri nshaka kugarura. Marcos ngo arimo arashaka kugarura, bamuzunguje baramuzunguza baramutwara bose nyine. Imodoka n'ubwa mbere bari bayigiyemo, rero barabatwaye. Umukobwa ariko abonye ko mama we ari mu byago itayari. Dore nuko nguko yakomeje aragenda no kumushinya, ariko yatwaye imodoka bya hatari.
dore wa mugabo ariko we yaciye ku ruhande, nuko nguko yaje afata intosho, itayari yatangiye kuba yakubita bya bigabo, niko yatangiye kuba yabikubita, itayari dore nuko nguko amabandi ye yakubise, dore umukobwa nawe yatangiye kuba yavuga ati uwo ninde guhindukira ntumbaze ngo arebye iki, ariko tubonye wa mugabo nyine cyangwa se wa murinzi w'umwami nawe yahageze ariko afashe intosho, yatangiye kuba yavuga ati uriya muntu ninde, ubwo niyara nyine yatangiye kuba yavuga ati uriya muntu ninde uje kuba yateza ibibazo ahangaha, uriya muntu ninde uje kuba yateza ibibazo. Ubwo nuko nguko ariko undi yatangiye kuba yavuga ati ko mbona bambaye nka ba bantu baba bari kumwe na Crowira, ko mbona yambaye nka ba bantu baba bari kumwe na Crowira, buriya ntibaba mu itsinda rimwe. Undi nawe yatangiye kuba yavuga ati ntago nabyizera ko bashobora kuba bamenya ahantu twari turi cyangwa se ahantu turi, ntago ndimo ndabyizera, rero tugomba kuba twatuma batamenya aho turi. Ubwo nicyo kintu nyine yatangiye kuba yavuga ati tugomba kuba twatuma irindi tsinda ritamenya ahantu turi. Dore mama nuko nguko arimo arareba, ubwo yatangiye kuba yavuga ati rero niba bashaka ibibazo ngiye ngomba kuba nabahereza ibyikubye kangahe, niba bashaka ibibazo ngomba kuba nabahereza ibyikubye. Dore nuko nguko yaje ahita afata mama we aramuhagurutsa, dore ngaramuhagurutsa, dore agiye kuba yakora iki, yaramufasha aramubwira ati ndakujwigiriza ngewe nta mikino, ibwira Chloe ataza ahangaha, ibwira Chloe ataza kuba yaza ahangaha. Ubwo nyine nicyo kintu yatangiye kuba yamubwira, undi nawe akavuga ati mureka agende, reka uwo mugore agenda. Undi yaramufasha ati ngenda ndamumanura nta mikino. Ubwo niko yahise amubwira ati uza kuba yagerageza kunyigira ndamufata munagi, nugerageza kuba wakigira ndamufata munagi, amunage hariya murenzi manga, urimo urabyumva wowe itayari. Ubwo niko nyine arimo aravuga ngo ababwire Chloe ataza kuba yagera ahangaha, kuko nabaha naramuka hageze ibintu biraza kuba byaba bibi, mubwire ngo ntago nshaka ko agera ahangaha. Undi nawe yarabyumvishe ibuye yarishyira hasi, mu by'ukuri wenyine yarishyize hasi. Ubwo undi yahise amubwira ati Paul we none ukuntu bigeze cyangwa se ukuntu bimeze, tangira urikodinga cyangwa se ufate video rikodinga. Ubwo nuko nguko batangiye nyine, Paul yatangiye kuba yavuga ati hello Chloe. Ubwo nyine yaramuhamagaye cyangwa se nyine ari video call cyangwa se nyine ari kuri WhatsApp. Ubwo niko yatangiye kuba yamubwira turimo urabibona, reba icyo mfite ahangaha. Undi yarabavuze ati waretse mama wanjye, mureke mama wanjye agende. Undi yagiye haramuniga muniga, undi agatangira kuba yarirone mama. Ubwo yagiye haramuniga, umukobwa akavuga ati mureke mama wanjye agende, mumureke wenyine, mumureke agende. Dore umwami nuko nguko yazungereye, umukobwa yatangiye kuba bamubwira ati dukeneye ko twohereza amafaranga, none nicyo kintu turimo turashaka, duhereza amafaranga cyangwa se nutinda uraza kuba wamubura, uramubura nutatwohereza amafaranga. Umukobwa nicyo kintu bamwatse, bamwatse amafaranga. Reba amafaranga kuba yatuma ushaka kuba wahemukira nka mama wawe cyangwa se umuntu wakureze. Ubwo nuko yahise afata feri vuba vuba bitunguranye, vuba vuba bamwatse amafaranga. Itayari umukobwa nyine nawe yahise atangira kuba yavuga ati ndakora iki. Undi nuko nguko nyine yarangije akazi kiwe, yarakarangije. Dore nuko nguko yarebye ibakira aho ngo, dore n'abandi bahise bahagera baza birukanka cyane. Itayari reka tube twanagasoreza ahangaha, ku munsi w'ejo tuzaze tureba agace ka nyuma gasoza ino nkuru. Reka mbe nakubwira ati mbere yuko tugasoza, reka mbe nagusaba akantu gato, reba neza niba warakoze kuri subscribe, niba utarayikoze ube wayikora, ujye muri comment tubwire ko ino video wayibonye, iramutse iri kugushimisha cyangwa se yagushimisha ntibagirwe kuba wakora kuri like. Ubwo kandi gace ni ku munsi w'ejo muzazinduke tukarebe, ndabakunda cyane. Bye bye.